Ba Jangweri bajya baza kundeba, tukajya gutubura abakirisitu barira. Hagezweho ibintu byo kuvuga ijambo ry'Imana kubera ko ni iminsi ya nyuma. He ukajya mu myuka darabaraga heri bebi sinofune na magara si pisikara arakaci haleluya. Ngomba kumanza nanarepeta n'ibintu ngomba kubwiriza abantu. He tukareka ibintu by'ibiyobyabwenge rwose, tugakizwa. Muze, ntabwo hakinze. Ese mwawe dirija, areba ukuntu uba wambaye. Bite dirija? Ego, bite diyako? Muze dupange imitwe y'ukuntu tugiye kujya dutuburira abantu. Ariko narumvishe ngo hari abandi baturusha ubwenge. Nateguye ijambo bita ngo ugiriwe ubuntu nawe azabugirirwa. Haleluya, haleluya, haleluya! Kandi ikindi, baratuvumbuye ngo iyo abakristo mutagiye mu myuka ngo uvuge indimi, ngo nibature. Ni ukumanza tukiga indimi, ukavuga ati se heheri bebi sinofune n'amagara si pisikara arakari. Murumva cyane ibyo ngibyo, tujye turagenda. Umva Diako, hari ikindi kintu ntekereje. Ngo paruwasi ishobora kudusura muri iyi minsi, ni ukubwira abakristu bose amaturo yabo biriya ngo twabatse 100,000, bakaba babireke bagatura uko bangana. Nawe dirisha, bariya abantu ushyira mu myuka ukababwira ngo haleluya, haleluya, ibiki na biki, babwire bagende biga uturimbo nk'utwo dushimisha paruwasi. Biri kumvikana? Bitari ibyo ushaka gushiduka twese batwirukanye. Cyane tugenda twigisha abantu. Urega kuri foru witwara. Witwara. Nta bintu byinshi. Urabona ko dutubura abantu bajya gusenga harangiye tuyabarya. Yose. Hano habaye iki? Muze dukine, muze dukine. Murabura kuza ngo tujye gusenga, ahubwo muri gukina urusimbi. Korali hano urabona igiciro cy'iki, aho iguye neza kugira ngo tuyitsindire ako kanya. Ako kanya. Ntabwo nacitse, ntabwo nacitse. Utyo. Ntabwo se. Duwingo wayirinda. Ntangira rimwe, ntangira rimwe. Zana, zana, zana. Kozana. Zana ikosi. Nawe urakina. Gerageza. Na fone yitwa. Ongera, ongera. Itware, itware. Ongera, ongera. Gerageza urebe ko watsindira. Oya, ntabwo byashoboka, nimudusubize ibintu Nimuduhe byacu. ibintu byacu rwose, ntabwo mwamubiriye wanyu. Turabarobora. Tuze mufana. Abandi bazi. Iyi myenda tujya twishyuramo. Muze tubasengere se. Tuze tubaremere. Nzi ko mwaje gusenga, mwibereye hano mwa bakobwa mwe. Basenga iki? Basenga, basenga. Mwese ibi ni ibiki? Urasheta rimwe, tugiye kuremera abantu. Izo telefoni se? Nugushekura neza ukuntu bimeze, ni kuguha igiceri urumva ukakina cyangwa ugatsinda. Mumfashe, mumfashe. Pastor nawe. Pastor, kina, kina. Ahubwo wowe akira tuguhe igiceri. Nuko ntagasubira inyuma nko muri metero imwe n'igice. Ubu umwanya, pastor. Ubu umwanya. Wariwe, wariwe. Wariwe rwose. Wariwe, tuba twakuriye wowe. Ikote ryanjye barijyanye. Nazane mu byo mugiye. Ureka akire, ureka akire, pastor ararya, ararya. Sinongere. Urarya, urarya. Sinongere. Wamuriye nyine namwe mukina mu Abakristo bihangana. Zana niyo pantaro nyine. Basi se mwambabare mukaniza n'udukweto, nkapfa kujya kurangiza amateraniro. Muri kureba nagenda gutya ninda gusa. Mundwaneho rwose nk'abakristo. Zana, zana vuba vuba, hano nta mikino ihari. Ntabwo nayimenyereye urusimbi. Se pastor, waje tukagenda. Pastor, kuramuva vuba, twakuriye. Nyine mureke nkikuriremo ku neza. Nyine mureke nkikuriremo ku neza. N'ubundi nikaducika. Haleluya. Aleluya. Haleluya.